Muraho neza. Ese namwe mujya mugira amatsiko ku byamamare byo mu Rwanda cyangwa se abahanzi nyarwanda, ku bijyanye n'imitungo bafite cyangwa se ku bijyanye n'agafaranga baba bibitseho? Tubabona kenshi babayeho mu buzima buhenze, imodoka nziza, gusohokera ahantu hahenze n'ibindi bintu byinshi bishobora kugaragaza ko umuntu afite amafaranga. Ariko se koko amafaranga batwereka barayafite, cyangwa se ubuzima babayeho bungana n'amafaranga bafite? Murakaza neza kuri iyi channel yacu. Nkubwira nti kanda subscribe kugira ngo ujye ubona ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye bizajya binyura kuri iyi channel yacu ya Gain Focus Rwanda. Ntiwibagirwe gukanda like ndetse ukande n'inzogera kugira ngo ujye uba uwa mbere mu kubona amakuru yacu cyangwa se ibiganiro byacu bigiye bitandukanye bizajya binyura hano umunsi ku munsi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe urugero.